experience now we won't let you not put in this. Now, when I'm not a pretty bad, I'm not sure if I had a child, but you know, I'm getting a little bit of a discipline. Trust me. Yeah. Wajuje gufata igihe muhaza murema dukata amababara bihinduka ikirema nashoye adahandu zarya amasoko yuzarema rurema nyiza rabuyo wankuye kurema ndakumva geto mu modoka yanjye uzakirwa ariko muri shoye danje nago uzapima nzabashinja amatabi n'ibindi muzazima amparo bumu gutatoye ibyo nirazima uzareba abahungu banyumviye bonibo matayipu n'utunana urabona abafise po ukanya ufurana bakuyiyo muri po munjyana y'abashumba nige ndegiraga po uzarebe medali wacu kunateza cyangwa sezebeni wacu kunatereta cyangwa mico na david uko bakenyera cyangwa se kinyusi wacu kunasesera vakumbobo bose n'amataba agenda rwose nabwonko rapu y'u rwanda ni fake byo ni nk'amadongo n'abakire ndabazi na wabaha igishoro ngo igishoro bakijyana mu mahoro bambara nabi bameze nk'amayibo igikondo bose imitwe n'abamoko hipopu yarapfuye bose n'abaroko kabungu wavugaga maniga nitwa ya madagi yavugaga bro. Bashugunye umwana batware ngo byi nuko bazubaka game yukaga 6am music ingotesha kurenza demo siziyemo nyisoza na sheme fe mundi gukinwa hudu ndi femu reka ninkwere semu mundi marahi nore zikundira sebu amadiru ndi fasha iyi demo ni scam byose ni kata abahungu na femu ni paka next week bajye mu kibada amadiru do shop ni mbarwa maniga na crypto ho muri baba miligenge itagura agapeti ni urugo rudashaka abageni ni rudoni hakura ubugeni cyangwa utege ngo baguhuru deni Hennessy Kina, bagwe Hennessy man, na hukuta.